Ujutose kuba ingenzi. Rukundo rwujutose kuba ingenzi. Urwokane. Urukundo rurihangana rukagira neza. Urukundo ntirugira ishyari. Urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza. Ntirugira ishyari, ntirwirarira, ntirwihimbaza. Ntirukora ibiteye isoni. Nyamukomera byumva mbere. Ntirushaka ibyago. Ntiruhutiraho. Ntirutekereza ikibi ku bantu. Urwo ni urukundo. Ntirwishimira gukira inkoko kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri. Rubabarira byose, rwizera byose, rwirindira byose, rwihanganira byose. Harimo kubabarira, harimo kwihangana. Urukundo rutagira kubabarira, urukundo rutagira kwihangana, nta rukundo uzaba ufite. Urumva Brodi? Urumva Samuel? Urumva udafite ibintu bibiri, nta rukundo uzaba ufite urugo rwawe. Kandi ugiye kubaka urugo, ntabwo ari byaba ibyo wari urimo. Wazengurutse ahantu hose usanga Claudine ari we ukubereye. Claudine se ntiyareba amaguru ye, wasanga afite n'utuguru dutoya ariko waramukunze. Claudine se ntiyareba n'ikibuno cye, wasanga afite nk'aka kanya ariko waramukunze. Claudine se ntiyareba mu kanwa, wasanga ari umutuku nk'aha hantu ariko waramukunze. Uriya wamurutishije ba bandi bose. Bari basaraga mu mugi, basaraga mu byaro, ubu Claudine ni namba? Claudine agiye gukomeza kuba namba wani. Wazengurutse Kigali, uzenguruka Butare, uzenguruka ibindi byose wumva waba warayizemo. Ariko urabona ko Claudine ni we wenyine namba wani. Warahamutabuze. Claudine rero ugiye kumukurikisha ibiremwa byose wigeze kumenya. Ibiremwa akazi wigeze kumenya. Claudine rero, hari icyo nshaka kukubwirira. Ugiye kubaha umugabo, wubahe n'umuryango we. Ariko niyamye umuryango wawe n'umuryango we. Umugabo n'umugore iyo bashakanye, mwebwe baramukazi, mwebwe banyirabukwe, murimo murasenya ingo cyane, murashaka iki mu ngo z'abandi? Niyo mukeneye kubyara mutegereze Imana. Niba se hari ikibazo bifitaniye ubwabo, Marene na Pale barahari. Nibyaga Pastor Claude azabahari, Pasta Mazimaka azaba hari, uyu mushumba azaba hari. Mwebwe papa, mama, ni ukuvuga ngo mabukwe na databukwe, mwo murasenya ingo kubiri. Mureke abantu ba cyangwa iyo mvuga ndabeshya, baramukazi barahari, mugiye kuhahira agasoko mu rugo rwawe. Ujye muza ubasure utahe. Nta n'ubwo kugira ngo mu rugo rwa mugisha rwanda niba ubasure mutege zihuze musubire iwanyu kuruhuka. Nibyo ubu bwo gutinda niba uratinda gushaka ibyo uzajya kuvuga iwanyu. Ubwo gutinda nibwo muriho gushaka guteranya Claude na Samuel na Claudine cyangwa abona ndabeshye. Ntabwo ari kuri ubu bari ntabwo Kigali cyangwa se izindi ntaho bazakomeza kuyigirana. Oke, Kigali ntabwo ari kuri yaho muba. Ni amasaha abiri yarageze ku buryo batarageze isaha. Kuri kimwe ujya murara, murara. Urashaka iyi. Imana ni umugisha. Mushake muhangana amashyi, mushake mubyihorere, mushake mwihaye. Ubundi tugiye gusezeranya abageni, inama twabahagaze hari izo. Tugeze mu mwanya mwiza cyane, turihutisha ibintu,
cyane cyane ko mbona nta nakoranye zihari zo kuririmba ariko umwanya yagezeho ni uwo gusezeranya abageni bacu nagira ngo rero ijambo Pasteur Claude atangire aganire nabo Haleluya kuba Nazareni mbereye ko ubundi Nazareni dufitanye ubufatanye bukomeye cyane Kigali kuko hari igihe twabaye mu itorero ryabo hanyuma baza kudukuza batujyana aho dusengera ubu ariko na n'ubu inshuti zikomeye reka rero ba Nazareni mwese aho muri haleluya haleluya ariko izo ntabwo ntabwo nzere Mazimaka avuze ikintu kimwe akomoje burya y'umuntu bamushinyanye wabaraga burya murabyumva aravuze ngo wangera bukwe ngo mamushaka iki mu ngo z'abana nyumva hari inyuma ngo uvuga no kuvuga ko hari abantu bashinyana wababara ikintu nabonye ni uko abantu bangera bukwe bikunda kutagira neza bakazana babo ariko burya abagabo dukunda kubipfura abagabo cyangwa abagabo bagiye mu bibazo by'ingo z'abana babo ubwo niba ari abagabo nabo babikora nabo turaza kwira mbere y'uko dusezeranya abo bantu hano hagati muri twebwe mu itorero mu iri teraniro turimo hari umuntu waba ufite impamvu zifatika zatuma tudasezeranya Samweli na Claudine impamvu zewe rero ni izihe ni ukuvuga ngo twaba dufitanye umwana akaba atarabivuze yaba hari ikindi kibazo twari dufitanye nicyo ngicyo gituma mututemera gusezeranya abantu n'ubwo buryo niyo mpamvu hari uwo beregereye isezerano n'uyu na Samweli ngo bivuge duhite tubirekera aho ngaho gusezeranya hari uwo bafitanye isezerano na Claudine ngo turekereho kubasezeranya umuntu tubu ubwo ntawo hari rero hari umuntu mbonye hari iyo dore twese turahibije muhumuro muvuge n'ubwira nta muntu hano niba ntabere reka tugamice gushyira ibiganza byacu by'iburyo hejuru hanyuma dukomere n'imana amashyi dukomere n'imana amashyi Samweli rero na Claudine uyu munsi ni museke itorero ryemewe ko tubasezeranya ntizirangira kubona burakaye twigeze kujya gusezeranya abantu ubukwe bw'umukobwa burangira yarakaye ngo sinzi ngo niba ari umukobwa wari baragereye ikibazo yanga gutaha ubukwe bwe ngo bumuhoza burangira ubukwe ni ukwira amafoto yose bafashe yari ariho marira gusa nyuma y'ubukwe yicuza aravuga ati kweri umwenda bayica uyu ni umunsi w'ibyishimo wa muntu nabonye atera udukora asabwe kudushyiramo nanjye nzi gusirimba cyane hanyuma nsirimbanira abo na Nazareni kuko icyo tugiye gukurikizaho umukandida hanyuma rero ndashaka abantu bahagarariye imiryango ibiri umuryango wa Samweli n'umuryango wa Claudine mushyire ibiganza hejuru hari umuhagarariye umuryango wa Claudine mbese Samweli yarakoye uyu musanga namubonye n'inyangamugayo ntabwo yabeshye icyo atubwira turakeneye Samweli yaradukwereye twaramukoresheje aradukwereye reka dukomere imana mashya nk'uko itegeko rya repubulika y'u rwanda riteganya umwagiye ku wuhe murenge umurenge wa Shyara twagezeyo umurenge wa Shyara reka dukomere imana mashya aba basaza n'inyangamugayo ntabwo bari mu mutuzo ibyo bintu bitarabaye ntabwo dushobora gusezeranya abantu ntabwo kuko itorero riba munsi y'ubuyobozi bw'aho buba burimo gukorera hanyuma n'imiryango ikaba munsi y'abantu wakora iyo munsi ugasabwa imbabazi kandi ugira umutima wo gutanga imbabazi twebwe turi abantu najya wiri imwe imana yigeze kuvuga ngo mbonye umuntu ufite umutima wiga imana yishimire yigeze gukora amakosa ariko iy'imana badakora twese n'imana yigeye imbabazi niyo mpamvu mu rugo hagomba kubamo imbabazi ikindi cya gatatu ikintu cyitwa guhana umwanya umwanya hagati y'abantu bashakanye ubu isi irirukanka bidusaba kwirukankaho harimo aho uzajya ugera ugasanga umaze gukabira utaryama ariko nudaha umwanya umubiri wawe nudaha umwanya umubiri wawe hakagira undi muntu ugucinga bakamuha umwanya muzatugarukire muvuga mu kijyanye n'ibiganza umwanya noneho hari bugiye muri umwanya muhari hari ibintu byateye byitwa watsapu n'ibindi bintu biri aho ngaho by'amatelefoni abantu bakaba bari mu
ibyo bintu turimo biradusenyeye ariko biradusenyeye ariko ukaje kuri telefone ukagiraho umugabo ari mu cyumba cyangwa umugore ari mu cyumba urimo uravugana n'abantu bari hanze umugore wamusize mu gitanda yagusize mu gitanda ibyo bintu biradusenyera ingo ikoranabuhanga ni ryiza ariko ni mutari icumi riratumaramo ingo ese hari abantu basezeranye bari hano ngo bazakora ibiganza turebe abasezeranye hanyuma agacyabarezanye tutwambikanye ibanga ya bazakora ibiganza turasigaranamo na batatu abandi bazishyizeho ko mu magufa ye ariko yongeraho ngo akanaka ko mu mara yanjye ngo azitwa umugore ku maso neza murebe neza ngo tubiki murebe bazurebe niba uwo ujya kurahirira niba wabonye koko mwavuganye ndagira ngo maze maze nsaba wamubwire mikoro avuge cyane ubugiye kurahirira niba wabonye koko niba ababyeyi bagusabye niba turimo tubona imbere yacu niwe uvuga yego yego niwe reka dukore imana gusa turabwire umwitegereze usanga samu ariwe wahisemo koko yego niwe samu ndashobora kujya kukubaza ikibazo kimwe samu urebera ko urugire wowe wakwitoranyirije mu bandi bakobwa ukamuhitamo kugira ngo akubere umugore urimo uravuga gakeya nk'umuntu uri kubikekeranya vuga cyane ndashaka ko abantu bari inyuma bakwikomoka ku mabashya niwe wakwitoranyirije yego reka dukomere imana gusa urebera ko ushobora kuvuga saa bakavuga ati umupasitori abindiriye umugabo urebera ko samuel ari we witoranyirije kugira ngo akubere umugabo oya yego niba ijwi ry'abagenzi risohoka gake ariko kubera ko dushaka ubuhamya bwawe tutagira ngo twamubwigikiranyije ariko uvuga cyane reka nigere no hirya kugira ngo byumvikane niwe waba witoranyirije reka dukomere imana gusa reka rero bashyikirize indahiro hanyuma bazirahirire hanyuma tubahe umwanya uhagije marere na parera mubigire ku ruhande ibi bintu birakomeye ni ibintu bita akaramata buri wese ngo mwere mikoro afate inkoni atazagira uza kutuzaniraho ngo bafate mikoro ngo bafate impapuro ngo njye amagereze ubu ntahandi bagomba kwimenya ubu ngubu tugiye kubacutsa abakuru kandi ijwi ridasohoka ngo rigere aho turi ubwo ntabwo izo ndahiro tuzemera reka tunayigere kubanje kubwira undi ko mukunda cyangwa niba wabanje kubwira kongera ko mukunda imbere aho uze n'ubwo wabivuga ko ariwe watangiye umubwira ko mukunda ndagira ngo rero utange urahirira kuzabana na Claudine akaramata reka dutangirire kuri saa mikoro yifatishije akaboko k'ibumoso akaboko k'iburyo karambuye gutya imbere y'itorero n'imbere y'imana yewe Nsabimana Samuel n'imbere y'imana z'umutima wanjye n'imbere y'itorero ryayo z'umushumba wanjye kugira abantu bashaka Claudine bambere umugore turazabana akaramata zamukunda zamuhara umubabaro duke cyangwa dukenye arwaye cyangwa ari muzima tubyaye cyangwa tutabyaye agize ntandukanya keretse urupfu cyangwa Yesu Kristo azutwara itorero rye Imana ibimfashe iyi ndahiro n'ikijwi uvuga ko n'urumva ko cyari ikijwi koko cy'umugabo ushaka umugore kiwe sambu urumva reka dukomere imana amashyi hanyuma rero rya jwi ryiza rya Claudine nawe rizamura mikoro ayifatira mu kaboko k'ibumoso akaboko k'iburyo akazamure aya mafoto azagaragare ko ari wo wari ugiye kubyikoresha akaboko kagaragare hejuru bigahishije na saa kagaragare rwose ntabwo abagabo bigaragare yewe nyirabona ushobora kukurudina ndi imbere y'imana isuku wanjye ndahiye imbere y'itorero ryayo n'umushumba wanjye ko Nsabimana Samuel ibera umugabo
tukabana akaramata nzamugandukira nzamuma mu mubabaro dukize cyangwa dukebye urwaye cyangwa ari muzima tudeye cyangwa tutabyaye ntikizadutandukanye keretse urupfu cyangwa Yesu Kristo aje gukora itorero rye. Reka dukomere Imana amashyi, reka dukomere Imana amashyi. Bashoje neza bavuga ngo keretse urupfu rwe cyangwa Yesu Kristo agarutse gutwara itorero, aba bantu reka tubakomere amashyi. Izi Petero maze gukoze mbese ni uruziga ruzengurutse, ntabwo babayitangiriro ntabwo rugira iherezo, ntabwo zifite iherezo. Ni nako urukundo ugomba gukunda Claudine, nawe Claudine urukundo ugomba gukunda Samuel, ni nako rutagomba kugira itangiriro nako rutagira iherezo. Nk'uko ubona izi Petero, iyo bamaze kuyambara nta wundi mwanya urimo hano hagati. Ni ukuvuga ngo ku mutima wawe nta wundi muntu ugomba kwinjiramo, ni nako ni nacyo gisobanuro, ni nako ugomba kubifata. Ari nayo mpamvu iyi Petero ugomba kuyikora, ugomba kuyambara. Mpamvu si uwo byose dusenge izi Petero zakorewe mu nganda z'abantu b'abantu, zikorwa n'amaboko y'abantu b'abantu, tuzikuyeho imivumo yose yo mu nganda, tuzikuyeho imivumo y'amafaranga mu izina rya Yesu Kristo, tuzikuyeho izindi nyaturo zose zaba zibayeho, ahubwo tuzatoroka zigiye kuzisubirisha kuri uyu muryango, zigiye guhamagara urubyaro, zigiye guhamagara urukundo, zigiye guhamagara abana, zigiye guhamagara icyubahiro, zigiye guhamagara imigisha, zigiye guhamagara kubana n'Imana, zigiye guhamagara abafite umugisha, zigiye guhamagara kumvikana mu miryango mu izina ry'umwana wacu Yesu Kristo tubisenze twizeye. Amen. Twongere ngo amen. Amen. Kwambika Claude nurangiza uyu mwambike. Ndagira ngo n'ubundi Marere na Pare mwongere mubita mubahe umwanya wabo mubafashirize icyo kihugu, hanyuma Sam turagira ngo mu rutoki twabugenewe aho ngaho Marere wenda niba niko bwa mbere umukunzi wanjye uriho gusa
Nuko azirikomeye kandi biteye ubwoba
tumusifu Bwana. Wa baba wote simameni tumusifu Bwana, tupige vigeregere sisi tuseme haleluya. Dunia tucheze kwa ajili ya Bwana Yesu. Makofi na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Gracias.